magambo abiri nshaka kuvuga mbere ko dusenga waruvuze ngo ni ikiganiro kizitabwaho cyane n'abubatsi ngo ahubwo abatarubaka bakiteho kuruta abubatsi kuko uwageze yajya ntabwo afite ibibazo nk'uri gutegura urugendo rujyayo none ko abaye ari umugore umwe akaba amaze kugira batatu azitwa uwande ikibazo none se ubwo ntiwumva ko yishe icyo ijambo rivuga ibitego byinshi inyuma y'ikibuga birabarwa ubu rero hari abantu bafite abantu babari inyuma benshi cyane babahadimira ati mugumemo ariko nibarebe neza niba batari inyuma y'ikibuga we wa wundi ugera mu rugo umugabo bavugana cyangwa umugore bavugana agahita bati bose kimwe ukibaza ngo aramugereranya n'abahe bandi ni ba bandi bakundanye bitakunze ko babana impamvu ya mbere yabiteye uzi yariyo yafunguye umutima w'urukundo ntiyabanza gufungura umutima wegerana n'Imana ngo yerekeze urushako rwe ku Mana Imana imukingurire ukwiriye kuza mu buzima bwe uzamufasha kugira ngo bagendane urugendo hanyuma rero satani nawe amuzanira abamushwaratura none rero uzareba ahantu hari inkovu nubwo aba ari umubiri wasubiranye ariko akantu gato gahita kakomeretse kubera iki ni umubiri woroshye kurikira bigera no ku bana bigera no ku miryango burya iyo ukunda kugira umwuka w'ubusambanyi uworoza no ku bana ibyo biri muri Bibiliya abagukomokaho iyo ukunda kuba neza ntabwo ujya ubibona kuki kwa muganga ujya yose ukabati ndwaye asima akakubwira ngo nta muntu wo mu muryango uyirwaye hereditariyo tuzakomeza tuguha imiti y'amakaruma ariko ntabwo yakira cyabakubwiye bakubwira ati ibintu biri kukubaho birasanzwe iwanyu so ibibazo bigoye cyo ngaho nimutuze dore umukiza araje nimwibuke munsi y'umurotemu isabira gupfa azira mutabara Dawidi wari umushumba nimuhindura umwami muri bene se bose bimuha icyubahiro iyo ni Imana niyo n'imbaraga dore iyo ni ubasha kanije gutabara iyo ni Imana niyo n'imbaraga dore iyo ni ubasha kanije gutabara. Reka mbasuze kandi mbifuriza ibihe byiza mwe mudukurikira umunsi ku wundi abakunzi ba Moise TV Mose TV Kiranuka TV Intoranwa Pastor Fanny Official mwese mbahaye ikaze muri iki kiganiro aho tugiye kuganira na Pastor Moise ahangaha kuri ano masheni yose ndagushimira ko wamaze gukora subscribe ni comment nyinshi zadusabye kumugarura by'umwihariko kugira ngo abantu bumve kandi basobanukirwe ikigendanye na divorce urwango Imana ikunda divorce na Satani wahagurukiye imiryango nishimiye kongera kuguha ikaze muri iki kiganiro suhuza abantu bari bagukurikiye kirya gihe hashize hafi cy'umwaka murakoze cyane ndabasuje cyane nkuko babivuze umuntu wese udukurikiye aho hose wavuze umwami amwishimire kandi mubwire ngo akomere ihangane igihe arimo tutazi icyo ari cyo ariko Imana yo irakizi ahari kurira kwararira umuntu ninjoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga ndagira ngo mbabwire ko hamwe no kwegerana n'Imana hari igitondo hari umunsi hari itariki hari n'ukwezi impundu zizavuga byanze bikunze ku buzima bwawe hari akantu waruvuze ngira ngo nkunganire waruvuze uti waruvuze ngo n'urukundo urwango Imana yanga divorce urwango abantu bakwiye kubimenya ko Imana niyo muterankunga wa mbere w'imiryango kuko urugo rwa mbere rwahereye muri Eden rwashyizweho n'Imana biravuze ngo rero byanga binoga ibintu bitandukanye abantu ibitandukanye imiryango ni umugambi wa Satani ariko Imana ntigiye ushyigikira yego kuko Bibiliya yaravuze ngo abajya Imana irabasanga murakoze yego nishimiye rero kuguha ikaze ariko
dutangire ikiganiro twinjira mu mwanya wo gusenga. Banza udusengere, usengera abantu bagiye kugikurikira, kuko tuba tugiye gukora ikiganiro. Hari abo kiri buze gushimisha, abo gishimisha ni abubatse ingo, ufite umugisha wo kuba bubatse ingo bakaba bagifite kwemera ko muri Kristo Yesu. Ariko hari abari bubabazwe n'iki kiganiro, kubera ko umuntu ashobora kuba ari muri divorce, ari igikomere cy'umutima we, kandi kikaba ari igikomere cy'iteka. Akaba yabona mu buryo dutwayemo ikiganiro akavuga ati bari kunkina ku mubyimba, nuko Pasiteri Moise we yarahiriwe, ariko nta kundi. Ni muri urwo rwego nshaka ko tubanza tukabisengera, kugira ngo buri mutima we mu biganza by'Imana ugiye kudukurikira ntaze kugira ukundi bifata, aze kuza kubifata muri message y'Imana. hari amagambo utegura urugendo rwo kujya kubaka ni ukwiye guhambira neza. Rega buriya sinzi n'impamvu abantu b'abasore n'abakobwa ahubwo bo badafite icyo bita ifashanyigisho ku biri kuba. Niba babona hari kuba ama divorce umunsi ku wundi, kandi izo divorce zikaba abantu baratambutse mu ma social media, bagaragaje ko ibirori byabo byaragatangaza, ndetse akenshi ugasanga kuko abanyarwanda, u Rwanda ni igihugu cyemera Imana, ugasanga bose bagiriye amasezerano mu nzego bwite za leta zibishinzwe, ariko ugasanga n'imbere y'Imana barahanyuze. So byakabaye uburyo bwiza bugaragaza ko amasezerano yabo Imana yakayashyigikiye. So rero icyo ni kimwe mvuze, abasore n'abakobwa ahubwo bari invited, baratumiwe cyane gukurikirana iki kiganiro, ahari byamufasha kutazagwa muri icyo kibazo turi kubona abantu bari kugwamo. Icya kabiri waruvuze uti hari abo biri bubereye nk'igikomere. Ntabwo twaje gukomeretsa abantu, ahubwo twaje kuvuga ukuri kw'ibiriho. Cyokora tunabwira abantu ngo dufitiye inama za gishumba umuntu wese bitewe n'aho aparitse, bitewe n'aho aparitse. Yego, none se ugira ngo kuba umuntu yarakoze divorce bisobanuye yuko ntamutega amatwi? Oya, mutega amatwi kandi nkamwumva nk'umuntu wakomerekeye mu rushako, kuko ntabwo Imana yampa impuguro z'abari mu rugo gusa ngo inyime n'iz'abakomeretse. Ubwo yaba itampaye message yuzuye, nasubira gusenga kugira ngo mpabwe amakuru yuzuye. So aha rero rwose ntawe turi bukomeretse, cyokora turi buvuga ukuri kw'ibihari, hanyuma abantu bemera ukuri kandi bemere nyine ko ni nayo mpamvu baraza gufata umwanya wo kurwana n'icyo kintu. Iyo bitabaye gutyo aba ari ikinyoma. Reka tubanze dusenge tunashima Imana. Mana nziza, turagushimiye, turaguhimbaje kubw'uyu mwanya. Ijambo ryawe ni rigari kandi ni rikuru, riraturuta. Ndasenze kubw'uyu mwanya twinjiyemo, tugiye kuganiriza abakunzi bawe Kristo, tugiye kuganiriza abumva uru rurimi tuvuga, bashobora kuba batari hafi abandi bari hafi, ariko bazafashwe n'uyu mwanya. Iyi ntizabe space nka space zisanzwe, ahubwo kizabe ikiganiro mpemburabugingo, kizabe ikiganiro kigabanya umubare w'abarimbuka kikongera umubare w'abakizwa, kizabe ikiganiro cyubaka ubugingo, kizabe ikiganiro cyubaka sosiyete nyarwanda, kizabe ikiganiro cyubaka imitima, kizabe ikiganiro cyomora, kizabe ikiganiro kivura, kandi kizakandakande abari baragize imitima ibyimbye kubera urugamba bahuye narwo muri iki kigeragezo cyitwa intambara zo mu rushako. Ndasenze ngo Kristo wigaragaze kandi weshe icyubahiro, ukora imirimo yawe kuko urabishoboye, mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe kandi yongere guhabwa icyubahiro bw'umugisha tugize wo kongera kuganira. Yego, ubushize twasubikiye ku ngingo y'aya makwe ari kubera ubwihisho, agakurikirwa n'isaku z'abagore cyangwa abakobwa, bakaza bagashinja ubusambanyi uruhande rw'umugabo
cyangwa se bagashinja ubujura uruhande rw'umugore. Ibi bintu ni gati kinyakubahwa mukozi w'Imana Pastor Moise. Murakoze cyane. Nkuko nabibabwiye ubwashize, Bibiliya iravuga ngo ubukwe bwubahwe na bose, kuko ari umuhango we, kandi kubahwa na bose bisobanuye ngo umuntu wese abwubahe. Ni mu buryo bubiri. First of all, bwubahwe n'abagiye kubukora. Yes, there's no joke. Nta mpamvu yo gukinira mu bintu byitwa kubaka urugo. Mbonera no kubwira abantu banyura mu nzira. Buriya keshi twajyaga kera tubona abantu bakina ama spectacle cyangwa se ibintu bimeze nk'imikino, ariko bakina ibintu biba ku bantu, bikarangira wa muntu nawe bimubayeho, agakina arwana ariko bikazarangira abaye urwana. Imana iza kuduhishurira ko uwo muntu ukunda gukina cyangwa se ukunda gukina utwo dutiyatere tuzajya tumusengera kugira ngo uwo mwuka utamukurikira. Uzi ko hari n'abantu bameze nk'abari muri komedi zo kubaka. Yego. Gute? None se iyo ugiye gukora ubukwe ukabukora uzi neza ko utagiye kubaka urugo, ubizi neza bitewe n'inyungu z'icyo ushaka kuri runaka, urumva utameze nk'uri muri komedi se? Kuko urugo Bibiliya ivuga ngo rwubahwe. Bibiliya ivuga ngo iki mu Migani? Umva nakwifashisha ikintu nibagiwe kandi icyo mbajije. Urambwiye uti abantu bakorera ubukwe mu bwihisho. Gukorera ubukwe mu bwihisho egare gutakaza icyo Imana yabuvuzeho. Ubukwe bwo mu rwihisho ntabwo ari ubukwe bwiza, nta nibwo wabwishimira. Si byose cyane. Niyo mpamvu rero wari ukwiriye kuba imigani. Iyi migani ibice 19 umurongo wa 14 aravuze ngo urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be, ariko umugore witonda amuhabwa n'Uwiteka. Abantu bari gukina n'ibintu Imana ariyo ibikadona, ntabwo umugore cyangwa umugabo. Sinzi umbabarira unyumve cyane. Ubwo nyine nashatse kukwereka abakorera ubukwe mu mwijima cyangwa se mu rwihisho. Wenda mu mwijima ntabwo tuhageze, ntagira unyumva ukundi. Ibintu byawe sindi bubyita umwijima, wowe urabyita izina. Wowe unkurikiye bitewe n'urwego wabijyanyemo urabiha izina ushaka. Ariko ubishakira izina kandi uraribona, kuko ni ibintu biri clear, ntabwo bigoranye rega. Abantu babibone banabimenye. Nta nubwo ndi bubure kubivugaho kabiri. Ahangaha mvuze, ibuka ko niba wemera ko urugo rwawe ushaka ko Imana irutahamo, wari ukwiye no kururinda ko hari akantu kitwa umuzo wo gusharira karwinjiramo. Ndaguha urugero. Niba uri gufiyasanya n'umukobwa ariko ukifuza kumugira umugore mbere yuko aba umugore wawe, mbere yuko umwegurirwa, babyita kurya ubukwe budahiye. Izo ni imwe mu ngingo 9 zituma urugo rutabaho neza. Ingingo 9 uzanyibutse tuzivugeho. Tuvuge ku ngingo 9 zisenya urugo, zituma umuntu ajya mu rugo ariko akaba agiye mu rugo rwitwa icyuka. Kubera iki? Iyo wafashe umugore cyangwa umusore mukarya ubukwe budahiye, Imana ivana inkunga zayo muri bwa bukwe. Sinzi niba uri kubyumva. Yamara kuvanamo inkunga zayo rero hagasigaramo umugambi wa Satani, kuko Bibiliya ngo nimureke kwihangana gusoza umurimo wako. Iyo wihanganye kwihangana bisoza umurimo wako. Hanyuma iyo utihanganye nyine Satani nawe akubona urwaho, agafatana rwa rwandiko rw'intege nke zawe akajya rukuregesha. Ngo wavugaga ko asenga, si nguyu ntiyagiye gusambana, ejo bundi ntibaryamanye, ntibabanye baryamanye inshuro ntabara,
none se ubundi uvuga gute ko ari uwawe uzanamurwanira akabona ingingo akuregesha iki kintu abantu ntibashaka kucyumva ariko kutacyumva byo ntibivuga ko ingaruka zacyo zitakugeraho ahubwo ufite amatwi yo kumva niyumva bimufashe kugira ngo arwane intambara zibisigaye uraza kumbaza uteze none se niba yaramaze kurwubaka kandi yaramaze kuburya bubisi bigende bite biraravuze ngo nugaruka nzakugarura kandi nukuri bishimwa mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye iyo wamaze kumenya yuko hari ibintu utashoboye gukiranukaho ufata umwanya wo kwatura ukabwira Imana uti mbabarira Mana naracumuye kandi ncumura atari uko byari binkwiriye erega igikomeye suko umuntu anezeza umubiri gutyo sibyo tugeze rero kuri ya kado ntabwo nayitaye kado urwo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be abantu barabati none se bari n'abantu batigeze bagira ubushobozi bwo kuragwa n'ikintu na kimwe n'ababyeyi umurage w'ibintu nushaka iwanyu baba bataragwaye n'isabune Bibiliya iravuga ngo n'umurage w'ababyeyi kuko impamvu ari umurage w'ababyeyi nibo bagushize ku isi uko wamera kose ubitewe nuko ababyeyi bakubyaye ukabaho rero kuba ababyeyi bawe bataragwaye niyo baba bataragwaye n'isambu ingana n'isani cyangwa ubushobozi bwabyara n'igihumbi kimwe ntibikuraho ko umurage w'ibintu ari uw'ababyeyi ndi mu kiganiro tugendanemo neza haleluya haleluya amen noneho eko cyo kintu abantu bacyumve na cyane kandi rega Ezekiel tubigendanemo neza none ariko Bibiliya yavuze ngo ariko umugore witonda munamuhabwa n'Uwiteka uzi impamvu batavuze umugabo nuko Bibiliya ivuga ngo nicyo gituma azasiga se na nyina akajya gusanga uwo bakundanye bakabana iki akaramata ivuga ku mugore kuko ari we Bibiliya ivuga ko azava iwabo cyane cyane ko burya kenshi usibye ibya none byahindutse umusore yashakiraga hafi y'iwabo rwose niyo mpamvu n'umukobwa yaramaga umugore yaramaga akaramira kwa sebukwe akabyuka kare ajya mu rubohero gutyo yabyukaga iyo rubika kare nta muntu wamusangaga iwe ahubwo bamusangaga kwa sebukwe niho yabaga ari kwaramira agatinyishirizwayo akazatwikururwa rero ibyo reka tubyihorere nubikenera ikiganiro cyangwa nihagira ubikenera azabimbaze azabyandike muri comment ikinyarwanda cyangwa umuco nyarwanda ndawuzi kandi abantu ntibakabihunga turi abanyarwanda kandi ntabwo tuzajya hirya y'amateka ibyo tuzahunga ni imico ya kera abagamo kubandwa no guterekera ibyo tuzabisimbuza gusenga no kuzura umwuka wera ariko iby'umuco nyarwanda wemera kandi bitarimo ibyaha turabivuga kandi tukabivuga dushize amanga ko turi abanyarwanda noneho umugore witonda umuhabwa n'Uwiteka ubwo uhite wongeraho ngo n'umugabo witonda biravuze ngo kugira ngo umuntu abe umugore cyangwa abe umugabo bisaba ko aba ari kado umuhabwa abaye impano ni gift c'est un cadeau urabyumva ni gift ni impano ivuye ku Uwiteka biravuze ngo uyu muntu ushobora kuzaguhira akakubera umugisha birasaba ko haba harimo uruhare rutaziguye rw'Imana kuko niri mu mupfunyike niri bureba umutima wawe niri bureba amako wanyuzemo niri bureba ibikomere byawe ifata umuntu uhuye n'icyuho cy'ubukene ufite ipfunyike kado y'umuntu usa n'ibibazo ufite kugira ngo aje gukompleta vide yariri muri wowe icyuho sinzi niba uri kunyuma aze gukompleta icyuho cyari kiri hehe muri wowe none se niba ushaka kugira ngo ushake umugore cyangwa umugabo nta mana ibirimo kandi ari kadiva ku mana ubwo nyine niba atari kadiva ku mana tekereza ahandi nabivuye sinzi niba uri kubyumva nyine ni ibintu byumvikana cyane niba uyu muntu atavuye ku mana tekereza ahandi avuye urumva atari ikigeragezo si ikibazo azakugerageza kandi azakugezaho uwamutumye ashaka misiyo ye aho yamubwiye tuzamugezaho ntiwarakugeza niba ari ugusiga kwambuye izina ryawe ugasigara uri uwundi muntu arasiga bikoze niba ari ukukwambura agaciro muri sosiyete arasiga bikoze niba ari ukukwambika ubusa arasiga bikoze niba ari ukukwanduza indwara
arasiga bikoze. Niba ari ukuguhindura rubebe ugasigara ubutunzi wari ufite nabwo bwagushizeho, arasiga bikoze. Niba ari ukugukamura akakuvanamo ibyizerwa akagusigara uri igipama, nabyo arasiga agize ate abikoze, kuko uwamutumye ntabwo ari ijuru. Nasomye Bibiliya, hari uri bunerebuye, hari uri buvuga ko namutunze urutoki. Erega abantu bajye bemera ukuri, kuraryana ariko kuravura, kuraryana ariko kugira gute kuravura. Rero abantu bakwiye gukinira mu bindi ariko ntibakinire mu bintu byitwa urugo. Niba abantu bemera ko Imana yitwa umuremyi, kandi yanumva hari n'abantu bavuga ngo urumva ngo reka ngo niba gakabyenga Imana ngo abantu bageze ku rwego rukabije bwo kurorongotana mu buryo bw'umwuka, kurya n'abantu basimplifia bakoroshya ibintu bakabifata aralegere nk'ibintu byoroheje, ariko ibintu byo gushaka no kubana ntabwo bizamo imikino nshuti yanjye. Kubera iki? Imana itaguhiriye. Erega nkubwire ko ni Imana kuba ariyo yatangije urushako muri Edeni, Adamu na Eva babana, ni nayo mwubatsi mwiza w'urugo, ku buryo utayisunze kwibwira ko ruzaguhira ni gake. Byatangira biguhira ariko simbizi ko byasoza biguhira. Kandi ikindi, nubwo isi idukurura ikakubwira yuko gutandukana n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe ari ibisanzwe, kuko hari n'izindi ngero z'abandi batandukanye, ariko ntabwo ari ibisanzwe ku Mana, ntabwo ari itegeko rishya Imana yatanze. Bibiliya irimo isezerano rishya ikabamo n'irya kera. Hari ibintu byagiye bivugururwa mu isezerano rya kera. Nka kera abantu bacungurwaga n'amaraso y'inuma z'intungura cyangwa se amasekurume y'intama, ariko ibyo byaravuguruwe. Ubu niyo wabaga ihene 100 ntabwo zagucungura, niyo wafata intungura miliyoni ntabwo zagucungura, kuko iyo paje yarahindutse. None se na paje y'urushako yarahindutse? Ibitarahindutse se kuko abantu bashaka kuyihindura kubera amarari yabo cyangwa kubera ibibazo bahuye nabyo? Emera ko warashwe, wenda unasenga umenye icyo Imana ibivugaho. Ariko nge kurwange ruhande, reka mvuge ngo hari ababaye muri ubwo buzima cyangwa bamaze kubwisangamo, bisaba ko tubaha inama bitewe naho bari. Ariko hari n'abatari bagerayo, barahari batarubaka. Niyo mpamvu navuze ngo iki kiganiro ahubwo nibo bakwiye kucyitaho cyane, kuko tugize amahirwe abantu bagira uko batangira ibi bintu. Hambere aha ngaha nari maze iminsi ni gusenga, numva nk'umushumba, numva ngiriye impuhwe ingo, numva zirambabaje, numva ndababaye. Senga Imana nariko Mana wamfashije ukita ku Banyarwanda, ukita ku ngo, ugahagarika uyu mwuka wa divorce ko mbona umaze kuba mwinshi. Nyibivuga mbwira Imana ntuzame ikimenyetso cyuko ibi bintu koko ugiye kubihagurukira. Mu minsi ishize nyakubahwa His Excellency w'u Rwanda Paul Kagame ahamagaye abashumba b'amatorero b'amadini n'amatorero, abayobora imiryango ya Gikristo, yabihaye Imana, arababwira ati mukwiriye kwita ku kintu cya divorce. Ubona ko akibashinze cyangwa se akidushinze nk'abantu b'Imana. Urumva ko rero icyo gihe cyahise kima ko icyo kimenyetso cyanyeretse ko rwose ari igihe gikwiriye cyiza cy'Imana cyuko abantu bakwiye kubisubiramo. Igihugu nikibyemeye, usibye ko kitarigeze kinabyemera, n'Imana ntibyemera. Ibyo bintu ahantu tutabirwanya, kuko niba twemera ko dusenga ni hehe. Ako hari ikintu kigiye kintunga, kubona umupasiteri cyangwa umubishopu uri mu nshingano zo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Yego, kubona hari inshingano zimunanira kandi agakomeza inshingano zo kubwiriza ubutumwa bwiza. Inshingano zimunanira, wenda akananirwa inshingano z'urugo, ariko agakomeza kubwiriza ubutumwa bwiza. Ibi byo bifatwa gute muri sosiyete? Cyangwa ku bakristo ashumye, ndi umushumba, mfite umugore wanjye
uburyo tubanyeho tugatandukana, ariko si intandukane n'inshingano zo gukomeza gukora umurimo w'Imana. Uyu mwuka uturuka ku Mana, uyu mwuka uturuka kuri Satani, wabasha nabwo kudutandukanyiriza iki kintu kugira ngo tumenye uruhande tugomba guhereramo nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo. yewe reka nze nguhe ijambo ry'Imana. Rwose ibyo bintu birababaje, birababaje na cyane, kuko ni amagambo umva ukuntu bivuga. Muri Timoteyo nari nyiri gushaka ijambo genza ajya nsubirisha Bibiliya, kuko ibyo turimo ntabwo ari ibyacu, ni ibintu abantu bakwiye kwitaho. Reka tubaho umucyo n'ababibamo. Hari n'igihe merutse kubona umuntu muri komanteri avuga ngo reka ngo ibyingo ni mu byihorere, ntabwo tuzabyihorera, nushaka umenye ko tutazabireka, nyir'umurimo azabyiza, kuko Imana yaradutumye. Turamutse turetse ingo se twayobora iki? Umva ko Timoteyo wa mbere ibice 3 umurongo wa mbere yavuze. Iri jambo ni ryo kwizerwa, ngo umuntu nashaka kuba umwepiskopi aba yifuje umurimo mwiza, nuko umwepiskopi akwiriye kuba inyangamugayo. Ni cyambere kuba umugabo w'umugore umwe, uretse se yenda kamanza ninde kuri udukurikira leta Yesu, abo umugabo w'umugore umwe. Ngaho reka tuganire. Uyu mugabo cyangwa uyu mugore umaze gushaka abagabo 2 cyangwa 3 cyangwa 4, uwe ni uwuhe ko agomba kuba ari uw'umugore umwe? Tubiganireho. No, twe kubeshyanya. Akwiye kuba ari umugabo w'umugore umwe. None se ubu ninjye waryanditse? Abadakunda ibisindisha, wirinda, akunda gucumbikira abashyitsi, afite ubwenge bwo kwigisha, utari umunywi wa vino cyangwa umunyarukoni, ahubwo abe umugwaneza, utwara utarwana, utari umukunzi w'impiya, ategeka neza abo mu rugo rwe, agatera abana be kumvira no kubaha rwose. Mbese utazi gutegeka abo mu rugo rwe yabasha ate kurinda itorero ry'Imana? Ubwo se singusubije? Ubwo rero wabyumvishije. Ubundi usibye ko yakwiyorohereza, ariko ntabwo Bibiliya yabyemeye. Yavuze ngo niba adashobora gutegeka abo mu rugo rwe, ushobora noneho kuyobora ubwoko bw'Imana, byo biri kure kubi cyane. Bize tumugenze gute? Nuko umusengera akamenya ahantu ahagaze. Buriya ngiye kukubaza, ikibuga cy'umupira, ndareka tukivuga abantu bose barakizi. Umukinnyi uri mu kibuga n'umukinnyi uri inyuma y'ikibuga, uhabwa agaciro n'uwuhe? Nekeze ko ari uri mu kibuga uwatsindiye ibitego. Niba Imana yaravuze abantu bakwiye guhagarara kugira ngo bubahe umurimo wayo, banawukore neza, ariko bakabashaka ko bagira abafana benshi bari inyuma y'ikibuga, nibashake batsinda ibitego 100, hazabarwa iby'imbere, by'inyuma y'ikibuga ntabwo bizabarwa. None ze bizabarwa. Wese kuva wabo wari wabona umuntu utsinda igitego ari inyuma y'ikibuga, barya abana baba bari gukinira inyuma y'ikibuga, niyo batsindana 20 imbere byabuze mu kibuga, habuzemo 2 cyangwa bagataha 0-0 banganyije, habarwa ibyo nyuma nuko habonetse 20 cyangwa habarwamo iby'imbere byatsindiwe hakwiriye. None se abantu baragira ngo tuborohereze, nitwe twanditse Bibiliya, kandi Bibiliya ni ijambo ry'Imana, nticuyuka nisaza, ntikorerwa editing, nta muntu yeditinga, nta ibintu byo koroshya no gusukamo utuzi no gushyiramo inyoroshyo, ibyo ni ibyacu, ariko Bibiliya yifite uko ivuga ibintu byayo. Abantu rero nibareke kwiyorohereza, ahubwo bamenye icyo Bibiliya iri kuvugana nabo. Yes, ko mbona se ari abagore bagwije iyo ngeso cyangwa bagaragarwaho n'uwo mwuka,
aho umudamu atana n'uwo bashakanye. N'abagabo barimeze ki? Reka tubanze turebere ku bagore. N'abagabo barimo simbihakanye. Ariko akenshi abagore nibo duhita tubona mu mashusho media. Akaza agatangira kubwiriza ubutumwa bwiza. Agatangira guca muri systeme yo kuvuga uburyo atabana n'umugabo. Agatangira guca muri systeme umugabo yarankomerekeje, ufite ibikomere by'urushako, yangenzaga gutya na gutya, ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Kandi noneho ibyo bintu yaciyemo ntibimusigire inyigisho imubuza kongera gutekereza. Mara gukomereka ikibazo kikavuga. Agafata undi, agafata uwa gatatu, akazajya kubana n'umugabo ahetuye abasore batandatu. Urumva ni umubiri cyangwa se umutima we ni ibikomere gusa, ni inkovu. Inkovu hano, inkovu hari, inkovu hari, inkovu hariya. Ugasanga yarakomeretse bihagije. None se uyu muntu wakomeretse bingana gutyo, ni baraye imitima y'abantu yarashize iroroshye. Nicyo kwihanganirwa, ntago bakihanganira kubera ibikomere, imbaraga z'ibikomere. So waruvuze rero uti ko bikunda kuba ku bantu b'abadamu. Ese ubundi ko abanyarwanda bavuze ngo ikubise mu kibu yirenza urugo. Niba umudamu umwe, reka ubwo niho warushatse ko tuvuga, reka tubivugeho. Niba umudamu umwe yarabonye runaniye mugenzi we kandi akabona rumunaniye bijya gusa nkuko nawe bimeze, yanakwiromariye akabona yiromariye nk'ukuryo, kubera ikintu mugenzi we nawe ateye niyo ntambwe. Kandi babizi ko bafite nanone inshingano yo kugabura ibyo kurya by'Imana. Rega buriya Bibiliya yaravuze ngo ugende wigengeseye kuko utwaye amabanga y'Imana. Amabanga y'iki? Y'Imana. Amabanga y'Imana ni ikintu gikomeye. Hari umupasiteri kuko atantumye kubivuga, ntago ndi bubimuvugire, ariko ubwo ajya yitangira ubuhamya akavuga ko yamaze imyaka 8 umugore yaramuhimye, yamuhimishije, yavuze ibivugika, burari bitavugika. Rega iyo tuvugisha ukuri, yaramuhimye, amuhimisha kutamufurira, bararaga no kubiri, ariko noneho kutamumesera yongeragaho ikintu gikabije. Uvuga ngo wa mupasiteri yarazaga akimesera, akajya mu ivugabutumwa aho azazira agafata imyenda yakayimesa, yamara rero kuma akayanura akayibika. Yaba agiye kujya mu ivugabutumwa agafata ipasi agatera imyenda ari bwambare. Wa mugore utamumesera, wa mugore utamutegurira imyenda, yahengera pasiteri agiye muri dushe gukaraba, agafata ya myenda pasiteri yateye agahita yijandika mu mazi, ngagiye kuyifura. Ntabwo yayifuraga, babaga ari ukumuhima kandi atamumesera. Nta busanzwe niyo yanyagirirwa hanze, n'imvura yabigiye kugwa imyenda yumye ntiyayanuraga, ntiyamumeseraga, aba n'agasengeri. Ariko yabona ya yindi pasiteri yateye yateguye, sinzi abantu niba bari bucyumvije kintu, agahita yifata akayijandikamo. Ubwo n'urugero rumwe ntanze mu bintu byinshi yamukoreraga. Urwo rugendo n'ubwo buzima pasiteri yabumazemo imyaka 8 arihangana. Bigeze aho wa mugore Imana iramugenderera, iramuhindura. Imuhinduye ubu babanye neza, barasazanye. Rero abantu nibareke no kumva yuko ishyano ribo ryagwiriye, hari n'abandi ryagwiriye mbere yabo. Buriya ntabwo abantu bose bafite ingo cyangwa bazubatse, ntabwo ari uko byabaye paradizo. Baciye imivuno nka 200 ngaha bavuze ati ntacyo. Abagiye imibare y'ukuntu bazajya bubaka urugo, uko bazajya bagabana imirimo, bakemera. Abemeye akavuga ati base niba nakora ibyaha by'ubusambanyi basi bizagenda gutya, agafata mezire y'icyo ngicyo, ariko ati ne kwiha rubanda, ne gushwanyaguza urugo rwanjye. Abantu bakoze imivuno imwe mbese irenga 100 kugira ngo atisenya atita hanze. Urumva wowe? Ariko hari uwabona byakomeye agabatera kareka, agahita yiruka avuduka, kibaza yirukanse kubera yuko ariko Imana yabishakaga. Ariko Imana yabishakaga nowe. Niba turajya ariko Imana agira gute yabishakaga, ariko Imana yabishakaga. Hasigaye heze ibigendanye nuko umugore umwe muri abo
ategura ubukwe akabana n'umugabo wataye urugo, tugahita tubona icyo muri ibi bihe bahaye izina ryitwa indangamirwa. Abakora umwuga wo kwicuruza, niba ari umwuga sinzi ko nabisobanura, agahita aza turiya mugabo ugushatse ati njye nawe twararyamanye. Ababo b'indangamirwa kuza kuvuga ko abo bagabo baryamanye, aba ari uwuhe mwuka ubiherekeje? Aba ari umuvumo ugamije kuza wa mugore gushaka? Ese uyu muntu watanye n'umugabo ndetse akanakora na divorce y'amategeko, Imana ishobora kumuha ya mahirwe ya kabiri bo bakomeza kwibwira kwabaho, ariko ayo mahirwe ya kabiri ikayamuha imuhaye umugabo nawe wavuye mu rundi rugo? Niba bemera yuko ayo mahirwe ya kabiri ahari, bazaza hano kuri Space tuganire, tubwire ukuri abanyarwanda, tubwire ukuri abadukurikira, noneho bazane arigima n'imirongo bagenderaho, natwe tuzane arigima n'imirongo dushingiraho, bizatworohera abantu tujye dukura abantu mu rusha. Niba koko bafite ingingo zitari mu marangamutima, bazaza tubiganire. Bajya bavuga ngo ukuri guca mu ziko ntabwo gushya, ntabwo bizagorana ko abantu babyumva, kubera ko biravugika, abantu barabyumva. Icya kabiri, waruvuze ati ab'indangamirwa, n'ubundi biba byabaye urusaku, haba hagomba kugira ikivumbikisha, ibintu byose bigira ababyenyegeza. Bariya ni abenyegeza, bashinzwe kwenyegeza, niba ari intambara bakayenyegeza. Niba kuko urumva icya mbere byanga bikunda, niba umwe yarakoze divorce hariya n'undi akayikora hariya, haba hari abantu bari inyuma y'ibyo bintu bavuga. Wa wundi rero yagiyemo abashyizemo icyo bita ikirungo, bariya ni abarunzi nyine, ni abashinzwe kongeramo ibirungo kugira ngo bikomeze bibe. Noneho abantu badukurikira ntitukabarenganye, tuzatubona baje gusohoza nabo ibyo wabatumye. Gusa urumva nyine navuze ko babaje gushyiramo ibirungo, ariko ujye umenya ko ari ibirungo byiza bibyibushya, ari n'ibirungo byica. Ibyo birungo urumva ari ibi, wowe ukurikije uko byumva ibyo birungo bashyiramo, urumva ari ibi. Umva ari hatari. Njyewe numva iyi part 2 twayisoreza, ahubwo tukazafata part 3 tukavuga kuri ibyo bintu byica, tukavuga uko umuntu ategura urugo. Hanyuma wenda kuri part 4 nibitukundira, tuzavuga uko umuntu arwana intambara kuko ari mu rugo kandi rufite ibibazo, ko umuntu ahangana nabyo. Tuzagera no kuntu umuntu ategura, kuko ibi bintu birakora. Niba udashaka koroza urubyaro rwawe, niba ushaka kuzasiga umuryango muzima, gerageza kurwana intambara nziza. Erega buriya nuko abantu nyine iki gihe kubera ya mitima nakubwiye abantu bashe yarinze igakomereka, hari ibintu byanihanganirwaga kera abantu batakihanganira cyane rwose. Ubu hari ibintu usanga kera bihanganiraga, ndetse kera umugore ntibamuharikaga kandi akaguma mu rugo, siko kuri se. None se kugira ngo wowe ntiyari afite umubiri n'umutima nk'uwawe, ariko kubera ukuntu yabaga yarahanuwe n'inama yabaga yarahawe, yarihanganaga. None se cyagiye ujya bavuga ngo Karago, ngo nubwo ugiye Karago ngo usize kabando kawe, si umugore ngo wari waryamanye n'umugabo abonye umugabo wagiye isafari ngo ahita ahamagara umusambane, hanyuma ngo kanya umugabo akimirana agaruka iwe. Agarutse wa mugore barabyumvise, arabye aravuga ati bari bunsende, ahita azingira umugabo mu Karago, basohoka gutyo. Amuzingiye mu Karago asohotse rero, wa mugabo kuko akabando yakabonaga ari akamushuti we bari baziranye, abati Karago nubwo ugiye ariko usize akabando. Ariko niyatenze umugore ntiyanamwirukanye kandi urugo ntirwasenyuye. Ibyo bivuze iki? Biravuze ngo rwose kuva kera ibibazo nk'ibyo byabagaho. Niba rero byarabagaho abo bantu b'abakecuru n'abasaza bagasazira mu rugo, akarinda asazana umugore we, undi agasazana umugabo we, nuko bivuze ngo ibyo ngibyo wananiwe kwihanganira. Hari abandi babyihanganiye kubera inyungu zirenze imwe, kubera inyungu z'umuryango wabo, kubera inyungu z'urubyaro babyaye, kubera inyungu z'icyo bari cyo, kubera inyungu za societe, kubera inyungu z'icyo bifuza kuzaba cyo, kubera
amateka bifuza kuzasiga imusozi kubera hari arigima nyinshi na parametere nyinshi abantu barebaho kugira ngo yirinde rwose gusandaza urugo rwe. Rero tuzabivugaho turebe duhuze, tuzabivuga ntabwo tuzabigendera muri context y'abasenga gusa, tuzagera no ku rwego kuko hari abantu bafite ingo kandi badasenga kandi zibayeho neza batabibamo cyane, bafite wenda uko basenga ariko atari ba bantu tumenyeraho ibintu byo gusenga cyane, tutavuga ko hari abantu babyiminuriyemo ariko bafite ingo zihari. Ukibaza ngo ni gute wowe usenga bikakunanira, ibintu umuntu udasenga ashobora wowe bikakunanira, urumva bitari ibintu bibabaje ariko sinzi impamvu abantu batababazwa nabyo. Jewe mbifitiye agahinda karimo no kubisengera, ntabwo bimbabaza gusa ngo byihorere ndanasenga kuko ni ibintu bibabaje. Ego sinabona urwanjye ngo nuko ruhari ngo nibagirwe ko nabariya nabo bashatse bashaka kumera nkanjye. Yes kandi ndacyari mu rugendo, ndacyafite urugendo kuko ndubatse ariko ndakomeje. N'abandi rero hari abatangiye nkanjye birangira bitabahiriye ariko sicyo twifuzaga, sicyo twari dutegereje kuri bo. Rero ntabwo wabibona ngo wishime ampulisi uri umupasiteri, kubibona ukishima cyangwa ugaterera iyo ni ukuvuga ngo ubaye irresponsable. Ariko uramutse ubaye responsable w'ibyo bintu cyangwa se ubabajwe nabyo wabifatira n'umwanya. So numva rero twasoreza aho komanteri zanyu zidutera kugaruka. Hari n'uwigeze ambaza arambwira ngo reka mbaze, ndamushubije ngo njyewe ngo nashatse umugabo ngo mfite imyaka yari ataruzuza 20, hanyuma ngo nyuma baza gukora divorce abyaye rimwe, ambwira ko naho yaje kwiromariya yabyariyeyo kandi ko yakoze ubukwe abyariyeyo kangahe inshuro zirenze imwe. Ndumva iyo commentaire narayisomye kuri Kiranuka. Aravuga ati ndagira ngo nkubaze kandi no yayimpaye mu gikari ya musore ndi eskije ati ndagira ngo nkubaze kandi unsubize nkaho ngewe ndi umuntu ugiye kubaka urugo. Icya mbere ngushubije rero ntacyo ndi bukubonere nonaha kuko icyo umbaza ntabwo kikureba, uko ibyo umbaza nkubigusubize nk'umuntu ukiri umujene ugiye gukora ubukwe kandi uri umudamu waravuye ahambere ukajya ha kabiri, ahubwo wari kumbaza ikigukwiriye we cyangwa inama naguha nyuma y'ibyo. Ariko kumbwira ngo mbikubwire nk'umujene kandi utakiri umujene, kereka ahubwo umbwiye ngo ndabariza abakiri abajene. Numva rero ikibazo wambajije ntabwo ari cyawe kandi uwo mwanya ntabwo kiwurimo. Uzajye wumbaza ibyawe biri ku mwanya wawe n'urwego rwawe, nawe nzagusubiza ibijyanye n'aho uri nibyo byiza. Ariko numva aricyo cyaba yarakubajije ngo iki nabisobanuye. Yarambajije nyine ngo byagenda gute, yiyumvishe nihagira undi ugira confusion yazambaze. Namushubije kandi ndumva biramunyura, nibitamunyura zongera mbaze. Nari nanamuhaye n'umwanya wo kumamagara, nabwo numamagariye isaha shaka ko musubiza bingana nuko yifuza kandi akanyurwa. Asante sana. Reka ngushimire, shimire n'abari badukurikiye. Ariko hari umuntu ushobora kuba yakubaza nuko ubivuze, yego nimero zawe zo yazibona gute? Yego nitwa Reverend Pasteur Moise Sindayigaya. Nimero zanjye ni 0788 64 60 89. Yego 0782 64 60 89. Utari mu Rwanda imbere y'iyo mibare ashyiraho akamenyetso ko guteranya umubare agashyiramo na 25. Ibindi niyo mibare ni nimero iba no kuri WhatsApp, uko washaka kubaza kose twagusubiza kandi twagufasha. Yes. Ndagushimiye, nshimiye n'abari badukurikiye. Mbibutse ko ugira YouTube channel ucishaho inkuru n'ibiganiro, ndetse n'iki kiganiro baraza kukibona. Yego. Ariko kugira byihuse bajye kuri YouTube channel yanjye munsi muri comment, baraza kubonamo channel yawe. Ihangane bagukurikire, bumva ikiganiro n'ibindi biganiro byose uzabigenda ushyiraho, bajye babikurikira mu izina rya Yesu. Channel yitwa Mose TV. Ko yitwa bakoraho subscribe, sharing ibiganiro kandi bakomeze kubana nawe muri izo nkuru. Turagushimiye, soza n'isengesho nk'uko watangiye unadusengera. Reka mfatanye gusengana n'umuntu wese wifuza ko urugo rwe ruba ruzima, cyangwa se wifuza ko agira urushako ruzima. Mana y'urukundo
Mana yashyizeho urushako, ni wowe nsenze kugira ngo umanukire gutunganya ibidatunganye muri iki gihe cya none. Izi mbaraga ziri gusenya ingo zigateza divorce turazimenaguye, twirukanye uyu mwuka mu izina rya Yesu. Kandi turasenze kugira ngo Kristo nuko wohereje imbaraga zibohora zigakiza ibyaha, wohereze n'imbaraga zicuye umwuka wa karande yo gusenya, umwuka wakurikiranye abantu, umwuka wo kwangiza imiryango, turawunetararije mu izina rya Yesu. Ndetse wohereza umwuka uneyantisa umaraho abantu b'Imana, abantu bawe bubaka ingo zirimo amahoro n'umutekano. Kandi Kristo nk'uko ujya ugabanya umubare w'abarimbuka ukongera umubare w'abakizwa, gabanya umubare w'abasenya ingo, ongera umubare w'ababa mu mahoro. Ndagushimiye ko byumvisho byakiriye. Sabiye abari mu ntambara z'urushako ubiteho kandi ubasure. Sabiye abagiye kubaka ubiteho bahe mahitamo meza. Sabiye n'abari mu ngo zabo babaye amahoro ukomeze ubarindireyo. Kandi turasenze ngo n'abazadukomokaho bazagira iherezo ryiza, bazubake neza biturutse ku Mana. Urakoze kumvishe gusenga Kristo, nubane natwe kandi tugire neza. Mwuka wawe werabiherekeze mu izina rya Yesu, amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Murakoze namwe, turabakunda. Shalom shalom, amen.